Reka guhindura buretse. Right. Bakunzi ba Soma Rwanda TV, ikiganiro nimenya byinshi. Menya uko bateka akabenzi, menya uko bateka ibitoki, menya uko mucoma akora akazi, menya gutwara igare, menya gutwara imodoka, menya guhata ibirayi, menya buri kimwe. Ni ikiganiro gica kuri Soma Rwanda TV hamwe na Steven Rwanda. Soma ibitabo, soma byose, soma so, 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 soma. Mucoma, bite byawe? Bijye mu noko byanduza biva. Ah, umeze neza? Nta kibazo. Witwa nde? Araboneka neza bagari yose. Witwa? Kabombeho. Kabombeho. Kabombeho ni umugabo nk'uko mumureba. You see, everybody, do you see this man? Uyu mugabo ni umuhatari kabisa nk'uko mumureba. Hanyuma Kabombeho, k'umuntu. Twereke ukuntu bako Ubaye wenyine wabona nande ikiganiro. Yego. Ubaye wenyine. Hanyuma Kabombeho, ufite umugore? Ufite umugore? Ntabyo uzi bo. Kano kabenzi, aka kabenzi kazabyara byinshi, kazabyara byinshi. N'imigisha. Ni imigisha gusa. Aka kararyoshye. Hanyuma abakunzi ba Soma Rwanda TV, ushobora kuba ukunda akabenzi. Hano dufite Mucoma. Mucoma, twereke ukuntu bateka akabenzi, twereke ukuntu bagateka, twereke. Jye muri leta ngira Twereke ukuntu bateka akabenzi. Umuriro se watse? Umuriro watse, niko avuze nk'uko mubyumva namwe. Ariko ngenda ndabyemera kugakora. Ureba uri kukurya. Buriya nta Wowe korera akazi, nta kibazo, bihorere. Buriya nta kibazo yose nzareka akazi. Ah, Mucoma. Ese ubundi ndagakoze. Enyegeza, biriya babyita kwenyegeza. Abakunzi ba Soma Rwanda, nk'uko mubireba, akotsi kari gucumba, kazabyara byinshi. Akazi ugomba kugakora. Nzahakanamo na muntu wahakana akazi ke. Karakomeye. Karakomeye, ubwo nagakoze. Mucoma, nkusaba akantu. Ndirimbira akaririmbo kamwe wabuze. Akarimbo kamwe hari igihe tuzirirwa muri izo, ariko ntituyiraremo ya mujyimana. Isi tuyirirwamo ariko ntituyiraremo. Tuyiraremo. Mucoma, abaho none kabisa. Kabumbeho. Kabumbeho ni iki? Kabeho mbo. Bimeze karimbo kamwe. Ririmba akaririmbo. Amurisha bikwe urugwagwa hari Kubita. Ikindi se? Kubita, kora akazi, twagiye. Ibyo mvuze nagakomeye. Kora akazi birangire. Urugwagwa hari igihe tuzirirwa muri izo, ariko tuyiraremo. Urwagwa ruza, hari igihe tuzirirwa ku isi. Ariko tuyiraremo. Ni ijambo ryiza cyane uyu mugabo abahaye: hari igihe tuzirirwa ku isi. Kuri iyi si, ariko tuyiraremo. Imana ibahe umugisha. Kabumbeho. Kabumbeho, ibi byose mba nkora ni kwiyeraza nyine kugira ngo ndebe ko naramuka. Babikora nyine. Ariko nibye. Utibye rata, Leta y'u Rwanda irafunga, Leta y'u Rwanda irafunga. Irafunga nyine. Irafunga. Ntabwo ndi umujura. Seke. Uri mu kazi kose. Ubwenge bwanjye. Kubita honda, ataka karanga. Hindura. Ikibi ni ikibi. Icyo gitoki kizabyara byinshi. Hanyuma Kugira ngo nyibe se sinagicuruza. Ni gute bakata inyama rero? Ngaho twereke ukuntu bayikata. Nzi kugicuruza hano. Ereka abafana ukuntu bakata inyama. Ewana batazikata, bajye bakata inyama. Nta nyama zihari. Zarangiye, ubwo nasoje. Babereke ukuntu bakata, bereke, baha urugero rwiza. Rwiza bazarubone ngo mucoma aho kugira ngo nibe nakora akazi. Aho kwiba wakora akazi. Menya byinshi, ikiganiro ni Menya Byinshi. Menya byinshi. Menya ukuntu bakora akazi. Wabonye ukuntu bayikata? Mucoma arayikase. Ndayikase zose, nanayisoje. Arayikase, arayibaze. Genda yibaze. Mwokagira Imana, irebere nawe. Maze nyaze umuhoro. Ewe data we, twagiye gutyaza. Ngenda wucyariza Ubu hano. Twagiye. Hano ngenda. Hano, aha niho batyariza. Ngeze nkubeshye ndirirwa njya kure iriya. Tyaza. Akazi. Ah, iyo uri gutyaza haba hari kujyamo iki? Ari kujyamo ikintu kiba ariko ndozaho. Ni ubugi. Ni ubugi nyine. Ubwo iyo uvuye gutyaza uhita ujya gukora iki? Nkoresa ku mazi. Uhita woza, ufata amazi. Uretse sukaho hano noza nkatera nyuma ufate kuri aka kabuni unyongereza. Birangire. Igihe njye mu kazi kanjye. Watuma yibagirwa niho yari. Twagiye, birangire. Ni iminota 10, twagiye kubita honda. Hano bareba mu banyeshuri ibijyamo no kubyanduza bivamo. Ngira ngo bakunzi ba Soma Rwanda TV, nk'uko mubireba hano turi ku cyokezo. Bacyita icyokezo, ni igikarangiro. Menya byinshi, bacyita igikarangiro banyarwanda. Ni igikarangiro. Ubwenge mbure n'akazi kambese icyo kurya. Ubura ubwenge ubure Mbone n'akazi. icyo kurya. Koko ibaze wabuze ubwenge n'akazi. Mbure icyo kurya. Ubwo izina Mucoma naba ndemariye iki? None ubuzima arapfa. Mbe Mucoma mbure n'ubwenge bwambeshaho. Ntabwo nize, nzi Mufite umugore gukora Mucoma? akazi. Simbizi. Ntabwo azi ko nta mugore afite. Iyo umugore abagore se? Abagore baba bagiye guhuza inyama, jya ubareba. Baba bagiye. Baba bagiye guhuza inyama abagore. Bagiye mu kazi kabo nyine. Ko guhuza inyama. Maze Ko guhuza inyama kandi uri gukaranga inyama. Ngewe mbura icyo kurya rero. Ibaze abagore bagiye guhuza inyama kandi wowe uri gukaranga iki? Abakiriya banjye babura icyo kurya. Uri gukaranga inyama, bagiye guhuza inyama. Kigali we, kubitaho ndataka. Matsiyeri, Matsiyeri. Babura akabenzi se. Kubita aka kazabyara byinshi. Ngewe nzi. Kandi uri kugakatana ubwenge. None Ariko ubigenza gute? Uko nabigenze ni uko nyine ubu rero. Warabyize mu mashuri? Nagara amashuri ni nk'imigisha. Maze ni nk'akantu ibyo nkora.